nakiga gukora mu mubiri kikakuma kirakumasa eh kikakuma ya mujya muri sauna mukabanza muki bitis kuma nutambira zakanya wicaye wifashe kwitama mama kese umugabo wanjye yamfashe yego mana mbaza ngo yamfatiye icyo nigeje kumva suzi icyo gihe twe twavuganye ngo ndashaka umwana ndashaka kuzabwira ex wanjye ngo twaze ko ukuntu twabigenza ndabyibuka urabyibuka twagiye ntabwo bwari bubaye bwa mbere bwa mbere na kabiri agufata oya tugiyeyo nagiye kubona dusoje njya kubona mbona ngo nakubiswe n'inkuba nabuze we yari ari kujyayo ko numva mwari muri ha handi uba wumva uri gutitira no kuvuga byari byananiye yari ari kujya he se mwe mwari muri he nyine nibyo nari kumva yari kumwe n'ikindi kirara ntazamuye bavuye ariko naba ariko bari bavuye muri chambre ukuntu bibonye bari bavuye muri chambre ariko njyewe nyine nabuze uko mbyifatamo biranyobera sinzi ukuntu yaganiriye n'umuntu aho n'icyo kiraya bari bari kumwe mitambwira atsangira tugenda twaciye gutya nawe ntiyamenya aho twanyuze yakubonye ko kuza ubu ndi kubitekereza nibaza uko wasanga ahamagaye mu rugo oya ntabwo yabahamagara nawe iyo ari kumwe n'umukobwa ariko wowe ugiye nakica nanjye niyo mpamvu nahise nza ahangaha tuze rero hano ni iwanyu urumva wigumire ahangaha bibanze bicururuke uzasubirayo byarangiye nabibwira mama si uko ku mwana yanjye cyangwa ahamagara iwacu akababwira cyangwa se buriya abaye yamfashe nk'amafoto mani ishobora byose si wari uhari se wabonye akuramo telefone ngo agufotore byaba ari amahere ubu nyine byanyobeye na tuza kuko nawe wabonye ari kumwe n'undi mukobwa aratuza ahubwo zari gushya mugeze mu rugo tuza wigumira aha ntacyo uzaba hanga Sebastian mabe nk'iminsi nk'itanu hari ikintu umujinya ubanza ugabanuke we yego kubona kari amabara wumve ngo ya minsi 40 y'umujura yangereyeho nagiye kubona mbona nguyo ntabwo nari mbyiteze iyo mbimenye nari kubwira Ivan tukajya mu cyaro byibuze ntabwo numvaga ko ari ahantu yabaye sinzi uwahamubwira sinumvaga ko nawe urumva ko ariko nawe yaragiye yari kumwe n'undi mukobwa nawe ari kumwe n'umuhungu yari kumwe n'undi mukobwa nyine muri make urugo rwanyu nako igumira tuza nta kindi navuga ega bro tuza shyira igikapu hasi rega tuganire meze nka wa bandi mugenzi ajya mu modoka agakomeza ahetse ibage urumva iyo umuntu avuye ku isafari ubusanga agenda n'igikapu oya ahubwo ubwo biba byamaje kujya mu mutwe nizere ko wa muceri wawunzaniye umuceri kubera ko wamamaga igitaraganya ntabwo nawibutse ariko ibyo nta kibazo nabuze umuvandimwe oya ntumbwire urampereza ku byo wazanye neza ubwo urambwira ngo unzaniye iki se mu ibage baze nta kirimo mba numva umuntu uvuye Dar es Salaam bro azi ibyo bikamyo ubutwara ugenda ko bidafite amafaranga ubwo ntari ubwo ndabizi ubwo uri bumbwirire mu kabari do ndi ku mazi ndebe waraguwe pe waraguwe ni ukuri kw'imana bo twakomeje kuganira wamuhamagaye igitaraganya impamvu byose ntabizanye bimeze gute bro ikintu naguhamagariye sengiye kukubeshya iki ni iki cyumweru kirashize ndi njyenyine n'umugore ataragira mu rugo na n'ubu zanduru zanyu amatiku yanyu bya bibazo byanyu nawe muracyabirimo ngira ngo se byabura ngire gutya nsimbukire kwa kundi njya kwisayidira ku mpande atufatare muri roge nawe asohotse na ex wiwe
ubwo nyine ndure birabaye turasekuranye ibintu turatunganye baba baba ihabara ryanye naryo ku mpande gira gutya ngiye kurisobanurira mpindukiye nsanga bagiye kera kuva icyo gihe ibintu byose nsigaye nimenya ndowanjye nyine nirungurira gishose nawe bigezaho umugore wawe nyuma gikomera nkawe ko bro uriya ikintu nagushakiraga nk'inshuti urabizi abantu tuba tubikana amabanga uri n'umuvandimwe singomba kuguhisha sinigeze nkubwira ko nigeze mbyara umwana hanze uno mudamu wanjye rero ko twarakoze ubukwe ntaramukurikiye amafaranga umwana ni uw'umubakire bafite amafaranga menshi byatanye urumva rero umukobwa twabyaranye urumva ubu mwana ageze imyaka ine buriya nyine nubwo yamfashe ni kwa kundi umuntu aba arimo arampamagara anshyiraho siteresi ngo minerivari umwana yiga ngo zanasari urumva amafaranga aba agomba kunsohokamo noneho nkagira gutya nkajya se ujya gufasha ibintu gutyo hakwinyabyanye n'ubundi nkajya nifatiraho hari icyo bitwaye nuko byaje kugenda turisayidira ubwo urumva nyuma y'imyaka itatu mbanye n'umugore ntabwo twari mfite gahunda yo kwita mbyara undi mwana amafaranga mbona bitaragwamo neza ariko ubu ngubu ibintu birimo nta kibazo rwose nicyo kintu nashaka kukubwira ariko n'ibanga ryanjye nawe nta wundi muntu uba ubizi uri umuhanga pe umugabo w'umuhanga umuhanga mu bikize imyaka yose tumaranye uri umugabo w'umuhanga pe umugabo w'umuhanga se mu biki bro urumva ibibazo byanjye binameze nabi aho imyaka yose tumaranye waramishe ibanga nk'ibyo ngibyo ariko se ibaze iyo ndamuka mbishyize hanze se bro urumva ubukwe bwari bube bukibaye nyine nuko ingo zimeze z'iyi minsi bro narakubwiye ngo mbwira iki se narakubwiye ngo wazamumpaye umunsi umwe warangabona wenda nkareba ko rengi twabyara n'umwana none se bro reka mubwize ukuri usibye kuba nta muguha wenda twari dufite icyo kibazo cy'uko nigeze kubwira ko ndabyara none mbwira ukuntu nta muguha igihe cyo nari nkurikiye ntakigusobanuye amahano yabaye nubwo yaciye inyuma akagenda kubonana na ex we nta kintu nari mfite kurenzaho nyine imiriri iba yaje kandi nawe yagombaga gushaka igisubizo cy'ikibazo aho kitari ibyo birumvikana ariko nanone umenye ko nawe ufite undi nta kibazo ntitubitindeho tugana ibindi wenda hari igihe wenda sinzi da hari igihe bizashoboka ariko ntacyo ibyo tureka tureke nk'umuvandimwe ndabizi imana nta birenze bibaho none se si iby'abagabo bose ubizi n'abagore si ibintu bisanzwe ni ibisanzwe ibintu bibaho gusa ari igihe umuntu anyuzamo akaba urugo yakomeza kururebera ariko ikindi nakubwira cyangwa inama nakugira nziza ya kigabo kandi nakumva umuvandimwe nyamuka umugore waramenye ntazamenye ko ufite umwana asuko imyaka tumaranye ibaze ko noneho ibyo nabimaranye iyo myaka ine imyaka ine ukaba ubimenya aka kanya urumva ndinde wo kubivuga aho hari igihe hari abagabo tunywa akantu gusa abagore hari igihe bataba abobo gusa bagushyiraho ba maneko bagashiduka uriya mukobwa wabumenye kuko si impamya ko ubungubu icyumweru bamaze we n'uriya mu ex bataratangira kumenya gahunda y'uriya mukobwa wawe
cyane bamwe ariko nabo kugira ahubwo se buretsenda no gucemeje ndabizi ntojya ugira gutya nawe ukiburira Tanzania bimeze bite ntabwo byo kwita ibyana cha Tanzania urumva iyo twagiye safari ntiwari urumva ntiwari ngo haba hari n'ibimeti abagiye ibijyana ejo bundi idupfane hafi y'umujyi ngiye kureba mbona ndebyereza mbona icyanya gifite amaguru nyashi nyashi hari umugabo uvuga ngo Mombasa Nairobi Mombasa Nairobi wala bya byana biba biteye neza urabizi rero igihe tuba tumaze mu rugendo ubanza wagera mu rugo ukaba ugatuma umugore agukoraho reka da bumva ubwo bigeze hakugira udatikira cyane ukakibarira ukagenda kigakora mu mubiri kikakuma kirakumasa kikakuma aho ujya muri sauna mukabanza mu kwiyoto abagabo ntabwo ntabwo ugira umuja ese ntabwo ujya ugira gutya ngo wirinde cyangwa hose utera inda hariya hakurya hakurya hari igihe hari usanga bitari ngombwa kuko ari igihe usanga kujya ugasanga ntanagaraga zepimisha kuko ibyo bintu bro ahubwo gaspo nakomeje kwizimba mu magambo si byo reka njye ngira ikintu njya kukubwira cyo kuko icyo gihe ubukeretse hari ibisi tuba tujyanye ahubwo kakubwira ngiye inama kigabo si byo reka ndakumva cyane rwo uri umuvandimwe umugore nagaruka umufata umugu yaguye umugu yaguye muganiye umukishije no hino ku buryo atazamenya izo nkuru zizabwiye sibyo uravuze ngo ariko nakumvise topic yawe kubyumva neza kugira ngo dukore divorce neza kuko uyu mutipe bari kumwe si impamya ko ubungubu bitameze gutya ariko tuzambuye umuse nawe ari cyo nanjye mbonye utandukana ariko kujya mbasa ndaje mu gushakira mu kubita ibikeri naho ibindi dushaka twakwimura n'akabariro twajya gushakisha icyo kunywa reka tujye kugira kamwe noneho mpite njyana no mu rugo mbese rero n'umugore wawe uko ameze Ukumbuye ni ukuri kwima umeze neza murakoze uricara hanze reka nicare hano mfate n'akaga ndaruhuke ho gatoya kandi ngo aya mazi mu gikoni ngo aracyari kubitunganya nta kibazo nta kibazo nta kibazo hagati aho dufite umushyitsi oke nta kibazo banza unywe amazi kwanze reka nyazane nawe mubwire mubwira kubibwira nta kibazo fakese amakuru y'iminsi twari utwanzira ko amahanga yaragutwaye meze gusa tuba turakomeye nawe narusuye mwiza cyane andi makuru se iminsi wari utwanzeho oya ebuka ahubwo ni uko wowe udahari hari icyo usabwa nsiba aha ngaha nibyo amakesi n'inshuti yanjye birumvikana wamaze gusura no kuganira cyane nanjye nawe ndi mu rugendo safari byagenze amahoro se byagenze neza kuko amakesi arambwiye ngo nze gusuhuze ngira ngo ni kwa kundi aba ari uguhindira cyangwa biri seriye numva numvise ko uje vuba ubu byari byanjyeyo birarangiye ariko nta bundi butinde nanone ndasubira nyuma y'iminsi mitatu ndasubira mu kazi okay
Ni byiza kuko byagenze neza. Nurse amakuru yo waje se? Kureba. Sha amakuru y'umwana. Ni myiza. Wamumenye se? Niyo namumenye. Ni umushuti wanjye. Ariko afite ibibazo mu rugo rwe. Turazanye papa kese. Nigeze kuza rimwe, no, nigeze gukura mu ifoto n'umugabo wanjye. Arakumbwiraho. Noneho yari abizi. Niyo mpamvu ari aha rero muri iki gihe. Ntabwo nabikubwiye, nateganyaga kukubwira. Urugo rwe subizi ko batameranye neza. N'umugabo we? Cyane. Sorry. Sinari nabambwira pe. Oya ariko ni umugabo wanjye agomba kubyumva. Nese arumva impamvu uri hano ari iyi. Oya nta kibazo, nta kibazo. Biba byiza cyane kumenya ibigenda mu ngo zitandukanye. Kugira ngo tubagiremo inama. Nshya bimubwiye, ni umugabo wanjye nyine, ni inshuti yawe kuko uri inshuti yanjye. Kambe mwibwire n'undi wazabimubwira. Papa kese, ni ukuvuga njyewe na Bobo, ntabwo Bobo abyara. Namubwiye yuko nshaka ko umwana nashobora kuguma mu rugo nta mwana ngira, cyane ko ababyeyi banjye bamumbaza n'inshuti zanjye, abantu benshi bambaza impamvu ntarabyara. Bobo nawe mubwiye ambwira yuko ashaka ko twadukadota umwana. Mubwira yuko njye nashobora kurera umwana ntabyaye. Namubwira ni wenda wowe uzanshakira inshuti zawe umuntu wizeye, azanirinda mbone kubyara. Ntiyabyumva. Ubwo rero nza kuganiriza umu ex wanjye, arabyemera, anyemera ko azanirinda. Ubwo ngubwo nyine duhurira muri lodge, sohokamyemo n'uwo mu ex wanjye, ariko nanjye naramufasha, ari kumwe n'undi mukobwa. Ariko ninjye wagize ibimwaro nyine, mpita nzanga ko mu makesi. Ya, ndumva bitoroshye. Ntutoshye cyane, ndumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Mama Kese yakumva ngo none nisubire mu rugo busa anyishe. Oya, ibyo mama Kese avuze nibyo, kandi nanjye icyo ngiye kukubwira nicyo. Ndakeka burya urugo rudasize hamwe rusenye ku rugo. Yego ndabizi, cyangwa se ndumva ibibazo mwagiranye. Ariko ntabwo byakagombye gufata umwanzuro wo kugenda ngo uhere mu rugo. Cyangwa se igihe ugasoze. None se niyo yaranyine kuki atamumagaye? Kuko atamumagaye. Buri kintu cya mbere abagabo tugira umujinya, ariko mwebwe mukagira imbaraga zituma twebwe ducisha ntabwo duca bugufi. Si byo? Ikintu navuga, inama nakugira, subira mu rugo se nk'umugabo wawe. Atamumagaye se ubanyisha? Keretse nyine mumakesi namerekeza. Ntacyo ari bugutware. Amakesi, icyo ushaka ni kugira ngo mu rugo umwerekeze mu rugo iwe. Umwerekeze umugezeyo, umuganirize umugabo we, kumva ndakeka mwize kwiyo. Ahubwo nawe ndumva bisaba ngo nkuko nawe uzi. Umwenda mukwanza byari byiza. Byari byiza, urabizi ko mfite isafari gusubira mu kazi. Sibyo, ariko uzasubira isafari ryari? Ndakeka n'ejo nasubira koko. Reka naho uno munsi noneho waba ariko tujya kureba umugabo wanjye ko mugomba kumufasha ubusanyije. Useka naniwe, papa Kese ararushye nibwo akigera ahita ajya no muri ibyo bibazo. Reka tugende turamuganiriza njye nawe, birakunda. Ariko ndabizi, birakunda cyane. Kandi humura nyamusubi, humura urugo rwawe, ndakeka rugero utema amahoro. Sibyo? Ntabwo mbese. Ntabwo mbese. Shaka undebe ukuntu. Ariko nashyira mu nda, numva meze nabi. Bimeze gute nyuma kutatubwira mimi? Reba ukareba ujya nawe. Ndebera. Wongere mama. Oya amazi ajyane. Papa Kese,
Ntukuyobyera? Oya. Ntukuyobyera. Ndabona murazenga. Ndagiye. Si ubanza kumperekeza se ngo ufite ngo urugendo. Byari ngombwa guherekeza ariko mfite urugendo. Nikunde. Si uragendeye amasaha cyangwa oya, ngiye kunanije kwitunganya ubundi ururebye nsigaje kugenda gusa. Ubu ni uburyo? Ni ubu rwose. Ubu ndakiri. Aha, hari icyo nashaka kubwira. Ebyo? Ibyo ntitwaje tuvugaho kese? Eh, byagenze. Kukugira inama. Y'urugo rwawe. Yego. Njye numvaga wasubira ku mugabo wawe, sibyo? Mukanaganira ku bibazo by'urugo rwanyu, sibyo? Turabiganiriye ariko. Turabiganiriye ahubwo nta kintu byatanze. Cyangwa se ugashaka inshuti ziwe zimwegereye zimuba hafi gushaka uko mubigenza reba ko ubona umwana kandi byanakunda mbere ko mbona umwana ariko ibyo nawe wakoze pe ntekereza ko nshobora kuba ngiye kuzabona umwana kuko sinakubwiye yuko se umugabo wanjye amfashe umwe muri bacu n'undi mugabo kandi uwo muhungu twahoze dukundana nubwo atari twabanye ariko twahoze dukundana. Mbese wenda ufite icyizere cy'uko wenda icyifuzo wapanze cyangwa se ufite ikizacyamo neza? Simbizi. Urumva abantu bo barategura Imana y'akaba ari igena. Ntabwo mbizi ariko ku cyifuzo cyanjye igihe nuko nashakaga umwana. Abagabo bose bari abagabo. Nanjye ndi umugabo burya ntabwo ariko se ko nabwo namubonye muhanya muri sare makese simbizi ukagiye hanze se cyangwa uri mu gikoni ntabwo mbizi ahubwo ndebera umeze kubasanga kuko nange sinzi ntabwo nayishyize ukandebere. Ehi, saa kumi n'imwe ntabwo natangiye kwira. Ahantu dutuye kuhatabwije ntabwo ari byiza. Ariko inama nkugire waba uzayikurikiza neza? Haryo mbwiye. Ndabwira ngo muzare mu nshuti ziwe neza umugabo wawe ukuntu wakugenza cyangwa ubona umwana. Oya, nabwo inshuti ziwe nazijyamo kubera yuko nari namubwiyeho karararakara. Narabimubwiye ararakara noneho nibwo nahisemo guhamagara ex wanjye. Ntabwo inshuti ziwe abyemera. Nibyo, ariko twese turi abagabo. Erega nyine umugabo. Ngo iki? Ushatse kuvuga iki? Erega ntabwo utera impanga da. Yampaye. Ngaho. Imwe se. Papa ke se. Wowe. Vuga gake nyamuneka. Ingiye wenyine urabona ari umugabo. Oya ngo uri guhe katakata hirya no hino. Kandi inshuti y'umuntu. Ariko uri kunyinisha. Oya ntabwo ndi kukinisha ndakubwiza ukuri. Wowe urashaka kugira ngo njye nawe tubyarane umwana? Nyamara ibyo mvuga ni ukuri. Ntabwo ari ukuri. Akarekana nta bintu byabaye.
kumva ibintu uri kumbwira ngize uko ubona umiwe uzabitekerezeho